Ubushize mu nkuru amabanga y'inzira. Nabyemeye ariko ku rundi ruhande ntabyemeye kuko yari yasinze numvaga nta kibazo. Hari uburyo ndibuze kumwikiza. Anosoni yaza kubona naranye na Gisele, umuriro wari kwaka. Ubwo twakomeje kuryoherwa n'ibirori. Nyumva akadomo rwa. Iyi ni season ya mbere, episode ya 29. Ubwo nkiganira na Jules yakomeje kumbaza igihe nzatangirira gushyira urwo ruganda mu Bugesera. Nambwiye ko atari mu Bugesera nshaka kurushyira, gusa n'andi atandukanye nzagenda nduhashyira uko nzagenda mbona uko izindi zizamuka. Tukiri kuganira iby'ubucuruzi, Sonia yarampamagaye sinamufata. Yakomeje kuntesha umutwe kandi sinashaka ko Jules amenya umuntu turi kuvugana, niko kumusaba ko yaba aretse nkahamagara umuntu uri kuntesha umutwe. Ariko narahaguruka, Sonia yohereje ubutumwa ansaba ko undi munsi nka saa kumi twahora tukaganira. Numvaga nta kibazo kirimo, ndamwemerera ko nzaba mpari. Ubwo nakomeje kuganira na Jules ariko ntiyamenye ikijya mbere. Nawumbwiye ko umugore wanjye amaze iminsi amumbajije, nabonye atunguwe maze atebye ambaza niba naramwishimiye ngo azashaka uburyo atezamo. Twarasetse mubwira ko hari ibidasangiwe, dore ko namubwiye ko we na Gisele ntajyaga mbizera ko hari ukuntu bajyaga babyumvikana. Yambwiye ko atamenye icyo nari naramuhaye, ngo ko rimwe yigeze gushaka umutereta umwana w'umukobwa aramukebera neza neza, gusa yamenyemereye ko rimwe yamuriye utunwa, ariko kuva icyo gihe ngo bahise baba banzi burundu. Nubwo Jules yari inshuti yanjye, ariko nawe yari yaranshanze kubera ko atagira umukobwa yumva akunze, ku buryo niyo yamutendeka ku bw'akageso kamunaniye ntibiravuga ngo aramukunda kandi bitari ibyo kubeshya. Icyo yashakaga ni ukuba areba umukobwa hariya akamutereta bigakunda, yamara kubona icyo ashaka ubundi akamureka. Tumaze kunoza ibya business, nasezeye Jules mubwira ko ngize gahunda yihuta tuzongera kubonana dukora nta bintu byinshi. Nabonanye na Sonia kuri hoteli yari yambwiye duhuriraho, ariko numva mbigizemo ikibazo kuko numvaga nta mpamvu yo kujya kuri hoteli. Twashaka n'ahandi hasanzwe, ariko kubera nari natumiwe numvagana nawe nta kibazo. Nakomeje kwinjira ngo ndebe aho yicaye. Aho nagati ikomeje cyane cyangwa ngo ubone ko hari ikindi kibagamije. Tangiye kunganiriza mbaza amakuru yo mu rugo n'umugore uko ameze, turi ko ngo yari yarabonye ari umugore mwiza witonda. Guhera ubwo rero yatangiye kunjyana mu bihe byiza byashize, ariko ukabona bizanamo gutebya kwinshi cyane, maze ngira aho nanjye ndabohoka cyane rwose, turaganira kuko byose twimarayo. Niba hari ibyo yari yashyize mu byo kunywa, nongeye kumva amugiriye ibi neza neza, umva nongeye kumubona nka Sonia wa kera. Narinze ngera saa yine nkiri kumwe na Sonia. Ubwo ariko nkumva nta kibazo mfite ndetse n'umugore nkumva ntampangayikishije. Buriya namaze kubona ko gusubirana n'umuntu mwagize ibyo muhuriramo cyane cyane ku bintu bijyanye n'urukundo, bigoranye ko wamwikiza. Ahandi ngo ushaka uburyo bwo kumuba kure, kandi bidashoboka ko buri uriya muntu abakuziho byinshi. Ibi nibyo byari bitangiye kumbaho ndi kumwe na Sonia, kuko natangiye kubona ari Sonia yankundaga cyane nanjye kandi ari uko. Icyo gihe twagiranye ibihe byiza kuri hoteli, maze kuvayo natangiye kwicuza ingeso ntangiye kwadukana, kuko natangiye kumva naciye inyuma umugore wanjye. Nanone buriya gufatira umwanzuro ku kintu cyatangiye kuba biragorana, kuko biba arimo ukavuga ngo sinzongera. Ejo wabyuka ingeso ikanga ikongera. Gusa byaragaragaraga ko nkomeje kwikubanaho na Sonia nazasenya urugo rwanjye, mpitamo gufata umwanzuro wo kumwe mu mwanya. Tumaze gusinda ndetse twananiwe no kubyina, twafashe gahunda y'uko uruhajya kuryama. Nubwo twari twanyoye bikomeye, ariko njye numvaga hari akakirimo nkiri muzima. Ntabwo twamenye aho buri wese araye, ahubwo twiciye mu gitondo twabonye ibitangaza gusa numvaga bidashoboka. Nasanze nararanye na Sonia, naho Jules we yihereranye Gisele.
numvise nikanze kuba bari ikintu cyabaye hagati yabo. Ntegereje ndamubaza ngo nshire impumu ko nta kintu cyabaye hagati yabo. Jire nambwira ko asanze bararanye atamenye uko byagenze, ariko biramutse bibaye ko hari ikintu cyabaye hagati yabo nta kibazo cyaba kibirimo. Numvise numiwe, numva njye na Jire twabipfa, ariko nibuka ko Sonia hari kandi adakwiye kumenya ikintu na kimwe kiri hagati yanjye na Gisele. Ariko umujinya wakomeje kwaka muri njye ntekereza kuri Jire na Gisele. Inzoga zagiye zinshiramo, ariko ndeba ukuntu inzu twayihinduye. Ikintu cya mbere cyanje mu mutwe ni ukuntu ibyo byose ndi kubikora kandi mama arwaye. Numvise umujinya uzamutse, maze buri wese musaba ko yataha. Nabonye badashaka kubyumva, maze ntangira kubacyurira ukuntu bose mama arwaye bakaba batumye ibi byose biba. Ubwo uko ari batatu baratashye, ariko ubona Jire ashaka kugaruka ngo tubivugeho, gusa nkomeza kumugaragariza ko akwiye kugenda nawe. Natangiye kwitekerezaho nongera guhangayikira mama nibaza uko ameze, ariko papa yari yambwiye ko bitashoboka ngo tuvugane kuko byari bitaramera neza. Nahamagaye Kadogo ngo atunganye umwanda wose twari tumaze kuhashyira. Nakomeje gutekereza ibintu byose mazemo iminsi, numva ndi kwigaya cyane. Mama yahora aryamye ababazwa n'umubiri, nibaza aramutse amenye byose nakoraga, umva nanjye ubwanjye bindenze ibitekerezo. Nasabaga Imana ko wenda mama aramutse akize nzashaka uburyo umwicaza nkamuganiriza ubuzima bwose mbayemo. Jire yarampamagaye ngo ndebe kuri imeri yanjye amanota yasohotse. Sinzi impamvu ubwoba bwatashye umutima wanjye, warasimbutse cyane kandi bitajyaga bimbaho. Nafashe kompyuta yanjye njya kureba uko bihagaze. Ibyo nabonye ntago bibaho. Gusanga imibare yamfashe, kandi ndi umuntu wagize muri kaminuza ntsinda imibare neza. Narahagurutse numva ntaye umutwe, ndi kwibaza ukuntu nzabitungutsa mu matwi ya papa ngo isomo ryamfashe. Tukigera muri kaminuza, abandi banyeshuri bari basanzwe barambwiraga ngo nzirinde ko hari isomo rimfata, kuko ari cyo kintu cyangora muri kaminuza, kandi nari narumvise ko mu wa kabiri hazaba harimo amasomo menshi. Natangiye kwibaza ukuntu nzajya njya kwiga mu wa mbere ndi umuntu wo mu wa kabiri. Natangiye kwibuka ukuntu nabayeho muri icyo gihembwe, ndigaya cyane kuko ntabwo nari nabaye maso. Nagize igitekerezo cyo gushaka uburyo naba ndetse ibishuko byose nkareba amasomo. Ibintu twigaga ntabwo byasabaga kubivanga n'ibindi bintu ku ruhande, kuko ni ibintu bisaba kubihoramo, kandi ukwiye gushaka amanota meza ngo nibura uzabone indi buruse yo gukomeza kwiga no mu yandi mashuri yisumbuyeho. Ntabwo nari ndi kubabazwa n'amafaranga nzishyurira iryo somo, ahubwo nibaza ukuntu ubwo abandi bari kumvuga kandi naraje mu gihembwe cya mbere makanga babona ndi umwana w'umuhanga. Natangiye kwiga ya mbona nzaba nsebetse, kongera kubonana n'abana narushaga amanota, kandi sinsibe kubigambaho nk'aho mu ishuri nari uwa mbere. Nkiri mu bitekerezo byinshi, nyogokuru yaje mu rugo nibaza impamvu atigeze ampamagara ngo ambwire ko aza. Arimukumbuye cyane maze aricara, ari kubona ko afite igihunga cyinshi. Naje mbaza amakuru ya mama, niba njye duherukana kuvugana, namubwiye ko bambwiye ko ameze neza cyane kandi afite icyizere ko azakira. Nyogokuru yari umubyeyi wa kabiri mfite nyuma ya mama, kubera nawe ari mu bantu banyitayeho cyane. Yansabye imbabazi ko adaheruka kuza kundeba, ariko nawe yari amaze iminsi arwaje muzehe. Twatangiye kuganira, ambwira amakuru yiwe, nanjye amubwira ko ntishimye kubera ko natsinzwe ku ishuri. Niwe muntu nashoboraga kubibwira kuko nari gutinyuka kubibwira papa cyangwa ngo nemere ko mama bimenye. Namubwiye ko nta muntu n'umwe akwiye kubibwira mu babyeyi banjye. Mukecuru yanyibukije ko ibintu nanyuzemo mu buto bwanjye nakwiye kwemera gutsindwa mu buzima bwanjye. Yakomeje ambwira ko agahinda kose ka mama wanjye yagize mu buto bwanjye bari bazi ko ntazabaho kubera urwango wo mu muryango bari bafitiye ababyeyi banjye. Rimwe na rimwe buriya njya nibaza impamvu umuntu agirira ishyari mugenzi we, kandi nta kosa yigeze amukorera habe na rimwe, gusa ngo nuko amurusha ibintu. Ubwo mukecuru yakomeje ambwira ko uburwayi bwa kanseri mama arwaye
byose akeka ko byaturutse ku miti yanyweye myinshi akaba ariyo yamuteye kurwara igifu ndetse nacyo kikamuviramo kanseri. Iyo miti yose nuko twahoraga kwa muganga duhora dukeka ko bamuroze kandi koko twajyaga kwa muganga bakirirwa bamuha imiti gusa ariko batabona indwara. Ubwo buzima mama yabubayemo igihe kinini n'ubwo ububabare bwari bwaranze gushira. Njya nitegereza ikiremwa muntu nkumva ndagitinye, burya reka bajye bavuga ko umuntu ari muremure. Tukiri aho nganira na mukecuru yambwiye inkuru ntigeze menya ko buri ubwo papa yarambagizaga mama, hari umugore wari waratandukanye n'umugabo we wahoraga ashakisha buri kintu cyose ngo azabane na papa ariko bikananirana. Birangira papa na mama bashakanye, umugore yari umukire cyane ku buryo yari gukora buri kimwe cyose ariko papa akamurongora. Ubwo umugore yavaga hanze agasanga papa yararongoye, intambara yararose kuko yakundaga guhamagara papa amubwira ibijyanye n'umugore yashatse, afite intego gusa yo kubatandukanya. Nyogokuru yavugaga ayo magambo abona ikiniga cyamwishe ariko agakomeza kunyumvisha agahinda afite ku mutima. Mama ari mu bantu babonye ububi bw'isi guhera yashaka. Yakundaga papa ku rwego atari kwemera ko yamusiga ngo nuko hari abatabyishimiye cyangwa ngo ntabyara. Ni umubyeyi wagiraga umutima ukomeye cyane, ntabwo yumvaga akwiye gutsindwa mu buzima bwe. Natangiye gutekereza ku bintu mba nkora, mva nigize ikinani kandi nta kiwacu nababuranye. Burya ngo ubugabo butisubiyeho bubyara ubuga. Sinakubwira ngo impamvu y'ibyo byose ni iyihe, kuko nakoraga ibyo nk'aho nirengagije aho navuye. Mama yari afite byinshi byari kuzamuturitsa umutima, ubwo nibazaga nanone kumubwira ibyo, umva nibimwongerera umusonga w'indwara arwaye. Ariko nanone ku ruhande rwanjye byamvura. Ibi byatumye nongera gutekereza ku bakobwa nteretera rimwe, umva nabyo bizansaza kugeza aho ndwana urugamba nk'urwo narwanye ubwo bahuriraga mu rugo bose. Nari ntarabona abakobwa barwanira umusore ubona rwose bashize isoni. Oya, aho ibintu byari bigeze nabonaga ntafite uwo nyikunda kubera guhora bombi mbatekerezaho kandi mu nzira zinyobya gusa. Uyu ni umusozo w'igice cyacu cy'uyu munsi, cyanditswe na Yvette Iradukunda. Turashimira Fia Krizerimana watunganyije amajwi yayo na Eli Ntakibazo wayinonosoye ndetse akanayisoma. Iyi nkuru yatunganijwe ku bufatanye bwa Nyumva Digital Libraries na Radio na TV 10. Murakoze, ntimuzacikwe n'igice kizakurikira. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.